reka nkwifuriza muri muno dukomeje kubana ku Mvano TV tubashimire ko mudukurikira kuri ya gahunda yo gusobanura amazina n'ibiranga abayitwa. Tugeze ku izina Chantal. Chantal ni izina rikomoka mu Gifaransa, rishaka gusobanura ahantu hari utubuye duto, ariko mu Gifaransa barikomora ku ijambo risobanura indirimbo cyangwa se kuririmba. Chantal rero ni umuntu uhorana ingufu mu buzima busanzwe, imigambi y'uko byagenda kose igerwaho kuko adapfa gucika intege mu buzima bwa buri munsi. Chantal nanone aba ari umuntu ukunda impinduka, ushobora gutera ubwoba uwo ari we wese mu gihe azamuye ijwi rye n'uburakari bwinshi kuko wenda hari ibitagenze neza uko yabishakaga. Aba ari umuntu utaruhuka, uhinduka vuba kandi ushobora kuba yaba intagondwa bibaye ngombwa. Chantal kandi ni umuntu uba wubashywe mu muryango ndetse n'inshuti ze muri rusange. Iyo hagize icyitambika se cyangwa imbogamizi yabaho, baba bumva ari we wagira uruhare mu kugira ngo zikemuke. Chantal kandi ntabwo apfa kwibagirwa n'ikindi yarakubwira ngo nari narakubwiye ariko ntiwabyitaho. Mbese ikintu yavuze cyose arakizirikana mu buzima bwa buri munsi. Uretse kuba adahisha amarangamutima ye kandi ntabwo akunda guteta, niyo hagize umukunda bifata nk'aho ntacyo bivuze cyane cyane. Gusa iyo yaje gusobanukirwa ko umukunda bya nyabyo ngakwimariramo ku buryo bushoboka bwose. Chantal kandi ntabwo abazi guhisha ikimurimo urakimenya, gusa akunda kwigenga no kubiharanira mu buzima busanzwe. Ariko ibijyanye no kudahisha ikimurimo byo ni ibintu ngo bizwi cyane. Yanakubwira ati singukunda kandi dukomeze tubane, cyangwa se ndakwanze nyine tubihagarike. Mbese ni umuntu uba utazi guhisha ikintu kimurimo, icyo atekereza ku bintu ntabwo yita uburyo uri bucyakiremo akikubwira mu kuri. Chantal kandi aba akunda ingendo no gutembera ahantu hashyashya kandi akunda kuryoshya mu buzima bwa buri munsi. Ikindi kandi ngo aba ari indahemuka, iyo akubwiye ikintu aragikora, iyo aguhakaniye nyine ababonye bidashoboka. Dusoze rero dusuhuza abantu bose bitwa ba Chantal, dusuhuza ababyeyi bafite abana bitwa ko, mbese n'abandi muzi mu basangiza iyi nkuru bimenye kurushaho. Nawe izina wifuza gusobanukirwa bicishe munsi y'inkuru, umwanya wagenewe gucamo ibitekerezo tuzagusubize twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Turabashimiye.